So nizere ko mumeze neza, abakunzi banjye. Amazina yanjye ni Muhoza nk'uko bisanzwe. Ndasuhuza abadukurikiye, abaturebera mu bihugu byo hanze, mwese nkomeje kubashuza kandi Imana ikomeze kubandekera. Ndabakunda. So rero mbafite story, nanjye ni mama wayineye. Umva nyine, yayimbwiye kera, none sinzi ukuntu nayitekereje. Nyine ndi nko mu myaka 16 nyine. Nk'uko bisanzwe, nakuze mbana na mama. Mama ariwe uduhigira, ariwe uba papa, nyine buri kimwe cyose akitumenyera. So nari mfite nyine, mama yacuruzaga ibirayi. Noneho yagiye kubirangura ahantu nyine, ahantu bita nyine ni ahantu kure yo mu rugo. Aragenda, amasaha aramurengana, ariko akajya aca nyine ahantu mu gishanga. Guys, nyamara ibintu by'imyuka mibi bibaho, abadayimoni babaho pe, ni ukuri si ukubeshya. Gusa mama wanjye amahirwe yagize ni uko hari nijoro, ari ku kwezi. Yaraje yikoreye ibirayi ku mutwe nk'ibiro nka 50 nyine ngereranyije. Ariko njye yari yansize mu rugo, yansigiye agasaza kanjye gatonya. Nyine mu rugo ninjye wari mukuru, ninjye nakoraga ibintu byose. Noneho mama araza nyine, karitsiye z'abantu arazirenga, ariko bumanuke mu gishanga kugira ngo nyine agere ahantu tuba. Ubwo ageze mu gishanga, ajya kumva ikintu nyine, Imana akazaza abone umuntu imbere yiwe, yagenda akamubura. Ariko ntabwo byari ibishyitsi, ahubwo bari abadayimoni, kuko yaragiye nyine, ageze imbere akajya yumva ikintu nyine kivuga ngo "Ehehe," ngo "Ndinda we." Mani wumve ngo mama yarabimbwiye ngira ubwoba. None nanjye nari namutegereje, nabuze umwana ari kundirana, kandi nyine nyine nagize ubwoba bya danger. Noneho mama akajya yumva ikintu kivuga ngo "Wandinze," ngo "None se we amakuru?" Gusa nanjye biri kunsetsa pe, ndi kubyibuka nkaseka nkatembagara. Gusa ni ukuri pe, nuza kubyumva neza byari biteye agahinda. Yari mu mashyamba ya danger nyine, hahandi akayira mu cyaro murabizi ukuntu hameze, igishyamba hepfo no ruguru ikindi gishyamba. Akajya yumva iryo jwi, yakebuka akabura umuntu. Yatera imbere, yagera mu ishyamba imbere, akumva ngo "None se we wandinze?" Turashize. Umagira ubwoba, umutima umuvamo nyine hahandi nyine, arirukanka cyane, aravuga ati "Ibi birayi nimbijugunya hasi nkirukanka bakabitwara, abana banjye baraburara. Nyine amafaranga nabitanzeho nta yandi ndi bubone." Arabyirukankana ku mutwe, arirukanka, arirukanka, akajya yumva amajwi amutanze imbere ngo "Wandinze," yakebuka akabura umuntu. "Wandinze," akebuka akabura umuntu. Yareba hepfo, nta bantu bari bahari. Hari nyine, uri kumva nka saa 3 z'ijoro, saa 4, uri ahantu mu rushyamba rwa wenyine, nta muntu ureba nyine, wumva ibikera ari byo bivuga, kumwe biba biri gusakuza, ukumva ikintu kivuga ngo "Ndinda we," yakebuka akabura umuntu. "Ndinda we," yumva ahantu hose akamubura. Arirukanka, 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 arirukanka. Noneho agera mu rugo nyine, agera ahantu nyine hasa nkaho hari amazu mo gake, aricara, arirutse, aravuga ati "Mana, urakoze kuba utumye napfa nyine, kuba utumye napfa ngo nsige abana banjye." Noneho yaraje arabimbwira nyine, ambwira ibintu byose yaciyemo nyine. Ndamubwira ati "None se ubwo iyo uvuga ngo banguka nyine," mbwira ati kuri rero ngo "Ehe, wandinze we," nyine ndamubwira ati "Se ubwo ngo iyo uvuga ngo banguke, ngo byari kugenda gute?" Arambwira ati "Mvuga ngo banguka, ngo abadayimoni bari guhita bantwara nyine, ari guhita ndigitona." Kandi aho hantu nyine, kubera bari mu mashyamba manini, ruguru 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 habaga nyine irimbi. N'ubundi nyine hari irimbi pe, haba irimbi bahambamo nyine, haba irimbi bahambamo. Ndavuga ati "Se bari abadayimoni pe, bari kumugendaho, bari bavuye nyine mu marimbi, bakazaza bamwirukaho, bamwirukaho." None ndi kwibaza, ari wowe muri ako kanya bibayeho, saa 4 z'ijoro, uri mu cyaro, mu rushyamba runini, ukazaza wumva nyine ikintu kiri kukwirukaho ngo "Wandinze, wandinze," nyine akazaza guhamagara, noneho wakebuka ukabura umuntu, ukajya wumva urujwi ruri guturuka hepfo mu rushyamba, ukumva ngo "Hehe, wandinze we." Mana, nyine wagira ubwoba pe, wagira ubwoba bya danger, wakirukanka. Ubwo nyine yageze mu rugo arabitubwira ibintu byamugendekeyeho. Ndavuga ati "Se Mana yanjye, Imana ishimwe ko tutari kuba turi kumwe. Noneho yaba ari ngewe, n'ukuntu ngira ubwoba, nari guhita nikubita hasi ngasamba ndi muzima." Wowe uri kureba iyi video, biramutse bikubayeho n'iki wakora? Guys, niyo story nari mfite. Guys, mama wanjye niwe yayimbwe, kandi byari ibyanyabyo byamubayeho, kuko yaje yatitiye, umva atari guhumeka nyine, ubona ko ubwoba bwamwishe pe, ari guhumekera hejuru. Guys, nyine mbwira, ari wowe biramutse bibayeho, ufite abana. Wagiye kubayigira, ugahura nyine muri iryo joro ukajya kumva ikintu kiri kuguhamagara ngo wandinze, wakebuka ukabura umuntu, wumva ijwi gusa ukabura umuntu. Mbwira, wakora iki? So guys, ni story pe. Mumbare, mumbwire muri comment, mumbwire ikintu wakora. Imana igomeze kubandindira. Ndabakunda cyane, bye bye.